Iyi moto ndayitoraguye. Yangiriye neza cyane. Zikora hejuru ziriya di. Clarissa! Clarissa! Ngwino! Clarissa! Ntabwo uri kundeba mwa? Uri kundeba ko nageze mu rundi rwego? Urongera se kandi uca amazi? Nahayiguze sha! Nahayiguze, ngwino! Ngwino usuhuze sha! Urabizi sinoroshye. Ngwino Mwese sha. cyangwa uri kumbi. Ngwino sha ukore ku biganza byanjye. Ubu wabona unesheje kwitahiriza n'ukuntu amakara yahenze. Nakubwiye ariko bazanagura moto. Dore n'ipikipiki. Wayibonye? Ngaho rero nzamuka. Izere sha! Izere! Aha. Ngwino nguhe umunyenga sha! Umva nisanga Icara Urambona. nkwereke! Nguhe n'umunyenga! Ese udukwi twongera Y'abantu ko mu rugo bari bantegereje. Kambe ndushyize cyo gushyira aha ngaha. ngaho. Yewe. Ubuze ipikipiki. Wayibonye? Umva kananjye numva uko Yesu agira neza. Wari uzi ko Eh, eh, moto? Umva ntabyo nari. Ahubwo se wabyigiye he? Uyu muhanda hose ninjiza uterana amasaha. Uzanyetsa se ndi wumva ibiganza. Nakubonye. Aroba Wenyine uragutumye ugiraga ngo ni ukurara Nge nayizanye. Hakubaga muzima nase ninde ugupfunyikira mu mwuga mubiri tataka zana hano ubu urashaka kugura umugati bo bakawupfunyikira mu mubiri. Nzakwere ukuntu bambye. Taka vaho. Nzakwere ukuntu bambye gutagutera inzoka, gutera inzoka ugasanga uri kuyitwara n'agakwereka. Nzankwereka ariko. Waje urumva. Dore. Wa uri kurugusiga mu mubiri. Ntabwo ubu wagwara inzoka. Kandi ubu nayiguka ibyo ukanyishyura amafaranga ganjye. Ese ubundi wa. Kwarusa gahabwa uburozi. Akuruba kugira ngo inda ni nimwa. Ubu mvuye kugura imbada uranyimye. Ideni murima. Kandi dore unukomeza ukabusambuzanijya. Ako nzanije ko ndi kurya ibyanjye ko ari imitsi yanje hari amafaranga yawe wampaye. Ni imitsi yawe se nje mvuye kuyizana ngo nkize imitsi yawe. Ntabwo uri umwana. Ntabwo ushaje uranyuba. Nkubazi nkubaha ku buryo wari ubahana. Siko wanyihera. Gahabwa akato. Ubundi yigese nsanze bari kuyivana muri wese. Iki? Muri wese? Nsanze ariko no kuyivana mu birutsi baba Kuyindezi. Ndashaka ijo cyangwa na PTV kubinshi. Ntuziguriye kwani? Yakoreye kwa Noza ariko bayivanye muri wese nebero. Dore biriya bibirizi ibyo avanye mu kibuno ari kwihereza. Adamu ungurire imbata. Ako waje uranyuba. Ungurire imbata yo muri wese. Ne. Harimo n'ibirutsi. Fata. Harimo n'ibirutsi. Wowe si kuyiriye. Ntakwihangana. Kari Kadamu kiraga amanyanga. Navuze ngo mpereze ijana ryanjye wa nyina y'imbwa we. Mpereze ijana ryanjye. Noneho ndabyemeye. Umva hagarara hagarara. Hagarara banze nigire gusohoka. Si wowe wabaye umunyenga mwinshi reka banze nigire gusohoka. Yego nyine. Umva vayo imerekeze tugende. Manze nigire gusohoka hasigaye tuze si umunyenga turawurya tuwuhage pe. Ngiye gusoba. Werekeze. Merekeza nyine ndetse ntabwo Ntabwo nagusiga kandi ntabwo tuzasigana. tugende rwose. Nakubwiye ngenda gukundaga. Nta n'agasore kazongera kugukoraho. Nta gasore rwose. Umva ndabizi nta kankoraho turi kumwe. Ngwino, ngwino. Ariko si itungo riri kwabira nanjye amaraga kabira. Ubu ngiye gushaka utwatsi si ubu mukwaka. Mukwaka rekezi hari ubu napfuraguraho utwatsi. Abana batatu bose rwose ntama yabire ku musozi bampa urw'amenyo. Ariko abahungu we. Ego yewe we dore kino gipikipiki shawe. Ego nyagasani curi. Mama si ubu ba nyiraco ni bande? Yemwe. Ese ubundi reka nkubaze. Twakomeje kumerekeza ubundi ndasaba uri kundebara. Ikigizi wanyu. Aha, oya. Nyine banza ujye hariya hepfo, banza ugende, banza ugende. Umva ntabwo oya. Nasa nawe ko uri kundeba. Nkwereka ahantu soba. Oya. Sore ngwino. Nzagunda Ese ubundi wowe none se unjyanye he? None se nese ko turi kurenga ahantu ahangaha? Yemwe ba nyiri iki gipikipiki, yemwe. Ha, ngiye kucitoragurira. Nese ko turi kurenga ahantu heza uri gukomeza? Ego ngaha nyine, banza igende, banza igende nyine. Aha ni uku nguko Imana iterekeraga abantu mata ku ntebe. Amba dore Nyagasani Mana yo mu ijuru, urumve nje ntonibye ndatoraguye ipikipiki, bigaragara ko nta nyiracyo gifite. Dore ndatoraguye sinibye kwa kugenda rero ngiye njenyine. Ubu yabaye neza nyine akadomoro cyangwa rubanda cyangwa bihemu baba bakintwajije si. Ego ahariyo nitwaza n'agafuka damba nkizingazingiyemo. Mwami, ako kadomo kugira ngo ubwanjye bwinshi nasi iyo niyo bashyize mu mabyi. Mbese none wanyine kandi ndinjye napfura iruka. Ndavuze ngo rukiyombaja igiruke giruke ntabwo uri kumva. Ariko mana, ufite ukuntu bigenza, ufite ukuntu bigenza mana, ufite ukuntu abandi batoragura igiceri c'100 birirwa bari kwiyasura, none nje sha ntoraguye urupikipiki. Ariko mana, uranzi, uranzi, nzakubyinira, uranzi Data we. Menya bakigwaditse. Ayiwewe, ukanze sha, ninje muntu wa mbere ku isi nzabibwira na Kagame utoraguye igipikipiki. Ngo nasoje, ngaho tujye kwirira umunyenga, n'ubundi naheza hisi si mu rugo, ntibashake bateke cyangwa barorere. Byihorere, sinakubwiye ngo nta kintu nakwima. Ese ubundi ndabona n'ibishokoro byangiyeho. Aha. Ariko tugende tubyihorere, tujye kwirira umunyenga. Hagira umuntu uzongera kukuvugisha w'umuhungu. Nta n'agasore kambwira ubusa, si bwo kaza kambwira iki? Reka reka, mfite uwo nihebeye rupatadi. Iyo hagira icyana kimerekeza ubu ngubu kwahira kiba kitayintwajije. Reba nk'ubu ngubu aho navugiye nta muntu wigeze ayimfatana. Manu ndebe, mbisubiyemo, ntabwo nibye, ndatoraguye. Ah, ariko manu uratangaga. Ko ntayo ntabibonye di. Ariko rero umugongo guri kuhagudukira, ako nk'umuntu ufite abana nanirwe kuja kubahamagara mbabwire ko nagushije umunyana. Reka nigire inama. Ah, data we, ariko mana yanje we, gutoragura ikintu kiremeye nabyo birakomeye Nyagasani. Ego mama, rero ariko ibintu byose ni ukumenya ubwenge. Ntoragura igipikipiki ncirengeshwa inya ngitwikire njya guhamagara rubanda. Ariko mana yanjye, turajya turakigira gute we? Ubu se ariko niba turagitandaguza tukakigurisha mu byuma, niba rubanda araje arakigendaho, ariko turaja turagitwaza ibishingwe. Kaze ngitwikire njaba, ntabwo umushitsi nkuru kumfata maze nkaho barayimfata. Ma rero we, data we, ariko agasama ateka agasama ku utoragura ipikipiki. Ariko mama rero wowe, ariko wabona ari cyo Imana yari yaranteguriye. Uzi ko kuva navuka ntari natoragura ari cya se nka ni cya kera. Iswara Ngwino tujye kurya umunyenga we. Reba, ni rupaca ugiraga amafaranga. Ni rupata wenyine niwe ugira amafaranga cye. Ye baba data we, none se chéri ya moto igiye he? Ugiye kumbwira ko ya moto yanjye ntayo se? Umenya abayibye cyangwa Wayigambaniye. Oya pe, oya. Ya moto nawe Oya. uyigambaniye. Ntabwo unayigambaniye, ni ukuri. None se None ko twayisize hano? None se si twajyanye? None igiye he? Ntabwo mbizi, cyangwa ntabwo yari iyawe. Kubakura abana banje wakipikipiki we, witonde nsosoremo aka gakoni niko gatumaga ngenda ndi kunyaragurika nje kwakura rubanda. Nanjye ntonda araswayo kanyanyasi. Ni wowe utumye moto bayiba. Ntabwo ari njyewe. Kandi n'umutungo None se wawe. nitwajyana? Genda, none se Oya, iwe. ntabwo ari njyewe. Ubwo bura gushaka moto wasanga itari n'iyawe. Kandi wasanga uteye n'umwaka. Nigendera. Genda, ibintu biteraga umwaka. Moto yanjye we. Ruka. Nawe hari ukuntu bigenzaga, hari ukuntu bigenza. Ndavuga ngo Uri mu biki se kandi? Hanze icyo ushaka Sinifata. Iki? Bigenzaga mana, hari ukuntu bigenzaga mana, uretse Ndavuze ngo nikiri kwiyimbata sigira vuba. Nitondere ibyo bibazo. Kimbese nimbata ngo bayishize muri wese nukugira kihirye. Reka nkubwire rero. Iki? Nabicucume muve muri ayo ngayo. Uraba imbata yanjye. Nkubwire. Iki? Ya magambo yanje, bya bindi byanjye by'ibikabyo byavuyeho. Iki? Horaguye imari. Mari zigenda gute? Horaguye ipikipiki. Ikizi cyasazera ipikipiki barayitoragura. Ntoraguye ipikipiki rwa izina ry'Imana, ntoraguye ipikipiki. Iri hehe? Iri hakuhana muze. Haguka akadomo. Barabivuga ngo umuntu ngo nyabuto urazasara nyabuto. Wasaze. Sha inkubesha ngo upfushe, ntoraguye ipikipiki. Mama nagabesha. Ndayitoraguye. Yirasohora. Nakubesha. So Muze. None se uyishyize kwa? Ndayirambitse ahantu, ndatwikira n'ibishagari byose. Tata bayibye wabwiraho igihe. Care byose ni igicucu nayitwikiriye. Kadomo, kinga aho ngaho. None si. Kinga ariko gira vuba. Sohoka we. Baba. Ihutane. Neza icyo gitenge cyawe. Murinde, murinde. Wihute udutanga abagenzi. Wakwihuta. Uri kugwagwana uri mu bikira moto ntiyawe. N'ibyishimo muze ndayirambitse. Ntuzasara wagicucu. Ziri hehera. Babuze moto. Mubanguke. Shyira mu mufuka, shyira mu. Shyira mu mufuka. Ariko mama ntahazi ubwenge. Shyira mu mufuka ariko. Ariko ntabwo yajamo. Washaka Turayifata gute? Nitugisunike. Oya. Gakurura. Nyuza aha. Hey! Okay! Hagarara gutya. Gutya ariko. Uko. Shyira mu sunika abato ni. Oya. Oya. Ntabwo mama. Oya, mama. Jana moto hey! Utakivunaguza rubanda. Ah, oya. Icara, icara. Ntavunaguriza ikintu nakitara. Oya, jya moto, icara nkwereka aha. Hey! Icara byose bikorwe. Kaza mujana, nta nubwo cyazajya kujya gutwara biriya bitafari byo kwa Budiri. Turaza Cyo. twazana ifumbire. Eh, tuya turagitwaza n'ifumbire. Wabura amahoro umuntu wayitata ayitora. Kadomo njeho. Jaho! Ahubwo hafite ukuntu nabigenda wowe. Jaho nkwereka ariko. Jaho! Hey! Hey! None ko kirangwisha. Kadomo nawe jaho! Eh, mwese mugireho rimwe. Ako kanzi. Umva reka Eh, nze. eh, oya, oya! Aha ngaha ni kuri Ko mutambunaguriza Aha ntabwo ikimoto bayishaga. mwatoraguye mwaba. Ija hano. Hey! Abo nawe mwicaye. Mumaze mwagiserere. Hey! Cyo sunika bigende. Hey! Sunika rugende. Uramaze kukakiserera. Mwakora tutayivuna. Oya! Kano shira akaguru hano. Oya shawe. Shiraho! Iyi pikipiki nayiruhiye, nayitoraguye, mutayivuna nayo nayigeza. Kwifitiye impuhwe icyuma bakigiraga impuhwe. Jaho. Yatugenda. Ko nakubwira ati generaho muzika. Uretse. Hey! Uretse utayivuna Oya! rubanda. Hey, sunika! Sunika buhoro. Hey! Hey! Ah, muyenga ndaguriye pa. Samara uri kumwumva? Afari! Uramaze kukakiserera. Siko nzayimenya. Eh, uzahita umenya moto. Osha. Eh! Uragenda mwangwa ushaka Kagame uzaje i Kigali uzagenda kuri iyo moto. Ngiye gutwara moto nshaje shawe. Eh, hanagura sha. Amapine yawe ajya bayana. Nayitoraguye mana, ntonayibye. Eh! Ah! Ariko nticara. Caciro umusitari. Eh! Ake sawa! Nayimenya. Eh! Umva ubu ni ukuvuga ngo rero. Umva ubu ni ukuvuga ngo weho mera nkaho uvuye mpava ariko. Ariko rubamenya. Uri kumigita moto nawe wayitoraguye. Oya, turayikorera ntituruha. Turayikorera rwose. Ako uzi ko wagira uri umumotari. Ndayizi. Ewe, mama ariko atari yatubyara yari umumotari. Mama yazi gutwara neza. Dore ubu natanga usubiza n'inyuma kuruwa tumushishe inyuma. Ushiragamo ranuza yo kwagiserera inyuma. Ugahita ufata feri. Noneho ujya kugenda ukiyamamaza ngo nyirabutarura mugo niwo mukiro wa mbere. Nyirabutarura yaguze moto. Yaguze moto. Oya wayiguze ariko. Nawe turaguye vuga ngo utayijana. Ujya kugenda ukuvuga ati naguze moto. Bambajije urupapuro narwerekana. Ariko ndabona ko nagenda yibona mu muhanda. Ntacyo. Hajya mama niba mutazakira vuga wayiguze ngo byose byemezwa ko wayiguze. Nyirabutarure, nyirabutarure, nyirabutarure. Nifasha, iyi moto ni yanyu. Kono kono. Muto mukecuru. Rebe. Moto ntabwo. Rebe no kuru byayigize. Ubwo rero amatwi ari mu rupfu ntabwo wumvaga. Njya natwara ku ipikipiki niho nashaka kuba agahungu. Gushaka ikiyamu. Rekura, rekura, rekura. Zana ibyangombwa byawe. Nanyu najya nikomeza. Cyangwa moto. Ahubwo muyibe. Ninakuze moto yawe. Ahubwo bana babifunga. Ubwo rero njye zana ibimenyetso byayo. Mukecuru, iyi moto Iyi moto nari iyawe. Maze kuyigura. Umva sha washana. Urukundo. Umva muyire. Umaze kugenda abantu bamuzi umudugudu mwatugira amashari dutoraguye moto ushaka kuyitwara. Nimara kumusazi, mbabaza kuri moto. Ako ari muyireka yanjye. nyirabutarura. Byagenze gute nyine? Yewe nayiguze. Yego, yego. Nakoresheje umurimo. Yego, yego. Zanjye zagiye. Ngura moto. Ndayibuze. Uwo mwana hasoni. Nyirabutarura, nyirabutarura gura moto. Ngo ubona ni iyawe. None umaze kuyigura igera mu maboko ite? Twari njye ifite. Ahubwo ahantu uyikuye ni hehe? Ntabwo uyikuye iparitse. Reka nze mbereke ko ari iyanjye. Ariko abantu bo mu mudugudu ushaka kuzatwica. Iyo moto ndayitoraguye. Iyi moto ni iyanjye. Ngaho vuga plaque yayo. Njyewe iyi moto reka nze nkubwire ukuntu bigenze. Iyi moto ndayitoraguye. Ndakuwe mfata iki gisambo. Ndeke kugufata ari wowe umfata. None si ntabwo nyitoraguye. Iyi moto ni iyanjye. Arabura igipikipiki nshirengeshwa.